dukomeje kubasuhuza abakunzi nchuti zacu muduteze amatwi aho muherereye mu bice bitandukanye turagarutse tugarukanye amakuru mashya amakuru agiye kwibanda ku ntambara karundura intambara rukokoma ikomeje guca ibintu hagati y'abarwanyi b'umutwe wa m makumyabiri na gatatu ndetse n'igisirikare cya kongo frdec ni kuri uyu wa gatanu tariki eshanu z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane aho tugiye kubabwira kuru mashya cyangwa se upudeti ku ntambara karundura ikomeje guca ibintu hagati y'umutwe wa mb3 ndetse n'igisirikare cya kongo frdc tuna kubwira ukuntu intambara yongeye gututumba hagati y'uburundi minisitiri w'bubanyi n'amahanga w'uburundi uuni alberi yatangaje byinshi ku mubano uri hagati y'uburundi ndetse n'igihugu cy'u rwanda ari nako muri repubulika demokarasi ya congo ingabo za chad zamaze kugera kuri butaka em makumyabiri na gatatu yahiye ubwoba yatangiye guhunga bucece bucece nk'uko byavuzwe ubu abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu hari amakuru yamaze kuvugwa ko baba bagiye guhungira ku butaka bw'igihugu cy'ubugande baciye ku mupaka wa kitagoma ni umupaka usanze uhuza repubulika ya demokarasi ya kongo n'igihugu cy'ubugande tunagufite iyo operasiyo karundura yateguwe na genero kigucitambwe afatanyije na genero pita cyirumwami abayobozi b'ingabo mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru ni operasiyo yamaze gusiga ingabo za kongo efuperi zifashe uduce tugera kuri dutatu twari tumaze iminsi tugenzurwa n'intare za sarambwe gusa tugufitiye n'icyegeranyo gikomeye cyane kivuga ku mateka n'intambara byaranze kivo amajyaruguru kuva m 23 na gatatu yafata umugi wabonagana usanzwe uherereye muri teritwari ya rucuru mu ntara ya kivo y'amajyaruguru ni mu mwaka gatatu yafashe uyu muji 23 yawufashe nyuma y'igihe kirekire yari imaze ihungiye ku butaka bw'igihugu cy'ubugande binavuzwe ko abarwanyi ba m bishwe barashwe biteye ubwoba ubwo baraswaga n'ingabo za Sadeke ni ingabo za kongo n'ingabo za muneziko dore ko iki gihe makumyabiri na gatatu yari yafashe umujyi wa goma usanzwe ari umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'amajyaruguru nimba ruba mbere udukurikiye reba munsi ya videwo ukande sabusikurayibu ubundi amakuru yacu ndetse n'ibiganiro tubikugezeho uho wibereye gatanu kuri gatanu biteye ubwoba ibintu byakomeye ibintu byahinduye isura ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo urusaku rw'imbunda ziremereye rwongeye kumvikana mu bice bitandukanye by'umwihariko imirwano karundura yongeye kumvikana aho muri tere ya rucuru masisi ndetse no muri nyiragongo amabombe arimo arisukirana ubutitsa by'umwihariko reka duhere muri tere ya masisi ubundi agace karimo kibabi agace karimo karuba agace karimo oso agace karimo ibirombe byo mu gihe cy'agaciro bya rubaya ni uduce tumaze iminsi twumvikanamo amabombe aremereye n'uduce tumaze iminsi turimo kuvugwamo imirwaniro ikomeye kuko ingabo za kongo kinshasa nizo zagabye igitero zishaka kwisubiza ibi birombe by'amabuye y'agaciro bya rubaya bitewe n'itegeko rikomeye cyane ryaturutse kwa perezida felix antoini kisekedi iri tegeko ryaturutse mu nama ikomeye cyane yateranye ubwo abarwanyi ba M23 bari bafashe umugi wa kanyabayonga usanzwe uhe muri terefotwari ya rucuru n'igice cy'ubutaka giherereye muri terefotwari ya Rubero mu ntara Kivu y'amajyaruguru M makumyabiri na gatatu igifata kanyayabayobwa inama y'igitaraganya yateguwe n'umugabo mukuru w'ikirenga w'ingabo Inama na mai jitar ganyar mukuru goyonu mu za leta rangonin gabasarai Felix yi cin yanzuye ko leta yanzu ya kora ku kiguzi guzi ike cyose igomba kwisubiza ibice bitandukanye. byafashwe n'aba barwanyi umutwa emu makumyabiri na gatatu ku rubungubu ingabo za leta y'icyincyasa zikomeje gukora ama operasiyo karundura amaperasiyo akomeye cyane yo kurimbura no gushwanyaguza ikiswe abarwanyi umutwa emu makumyabiri na gatatu ni nayo mpamvu hano muri terefone ya masisi mu mujyi wa sake mu bice bitandukanye by'umwihariko imisozi miremire yunamiye uno mujyi wa sake mu ntara y'akivu y'amajyaruguru imirwano ikaze yongeye ku Mbwira ya kubura, mikanavuga ko santere ya muri Teritwari ya Masese Monara Kivu ya Majyaruguru mu Repubulika ya Demokarasi ya Congo haguye abarwanyi benshi b'Umutwa M makumnya na gatatu, n'imirwano ishamiyanije ingabo za Leta ya Kinshasa n'inyeshamba z'Umutwa M makumya na gatatu, iyi mirwano yatangiye kuwa kane. umunsi wejo mu masaha yo mu gitondo cya kare bivuga ko ingabo za leta y'icinshasa zabyutse zisuka amabombe aremereye mu bidugudu itandukanye isanzwe yunamiye uno muji wa sake ufatwa nk'umujyi nawo usanzwe urimo ubucuruzi dere ko ari amabombe yabyutse acicikana ava ku musozi wa ndumba ndetse no ku musozi w'amadimba bikavuga ko ingabo za leta y'ikinshasa zishyigikiwe na perezida feliisi antoini zabyutse zinyanyageza amabombe aremereye ku birindo bya m ka nk'uko inkuru dufite ibisobanura ivuga ko ino mirwano yumvikanyemo imbunda ziremereye n'izindi zoroheje kandi ingabo zo ku ruhande rwa leta y'icinshasa zirimo fdrri faridece abarundi abacancuro sadeke wazalendo aribo batangiye banyanyageza amabombe kuri m k iyi mirwano ibaye mu gihe ku munsi wejo hashize leta y'icinshasa yari yatangaje ko guverinoma nshya igizwe n'abaminisitiri basaga mirongo itanu na batatu kuko umwe yamaze gusezera bose bahurije ku gitekerezo cy'uko emu makumyabiri na gatatu nta biganiro bagomba kugirana ahubwo bagomba kuyishwanyaguza bakarimbura n'ikiswe umurwanyi wa emu makumyabiri na gatatu aho aturuka aho ariho hose kuko ubu ngubu leta ya Kinshasa yamaze gufata umwanzuro w'uko nta biganiro izigera igirana na emu makumyabiri na gatatu ahubwo hagomba gukoreshwa ingufu za gisirikare sirikare mu kurimbura no mu kwisubiza ibice bitandukanye bigenzurwa n'aba barwanyi b'umutwe wa m makumyabiri na gatatu perezida felix antowini kisekedi perezida wa repubulika demokarasi ya congo we ahamya ko yakoze ibishoboka byose kugira ngo ace agasuzuguro k'ibihugu by'abaturanyi yakoze ibishoboka byose kugira ngo yange imirwa ibiganiro hagati ye e na M23 dore ko president Kisekedi we anashimangira ko u Rwanda ari rwo rwashoye inambara ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo rufatanyije n'Ubugande rufatanyije ndetse n'ingabo zaturutse mu bihugu bitandukanye dore ko leta ishimangira ko aho karere ka Afrika y'Uburasirazuba ukuyemo Tanzania ndetse na Kenya ari ibihugu byashoye inambara hano ku butaka bwa leta Kinshasa, nubwo bimeze gutyo izindi nkuru z'ubwicanyi zikomeje kumvikana mu bice bitandukanye kuri ubu ngubu abashinwa batandatu biciwe muri repubulika ya demokarasi ya kongo ni abarwanyi b'umutwe wa kodeko bishe barashe abashinwa n'abanyekongo barenze umwe mu gitero abarwanyi b'uyu mutwe wa kodeko bagabye ku kirombe cy'amashinwa giherereye mu burasirazuba bushyira amajyaruguru y'iki gihugu ibi byatangajwe n'ubutegetsi bwa congo ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo ku wa kane tariki enye z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane igihugu cy'ubushinwa cyahise cyamagana iki gitero cyagabwe mu ijoro ryo ku wa gatatu rishyira ku wa kane byigabwa mu gace kandungu mu ntara ya ituri isanzwe ikungahaye ku mabuye y'agaciro kaza ya zahabu ubuyobozi bw'intara by'umwihariko umuyobozi uyu nta wundi ni mapera rafani yavuze ko icyo gitero cyagabwe n'abarwanyi bitwaje imbunda bashyigikiwe na leta y'icyinjaca sa bako de kuri koperative ya developumenti ofu de congo igizwe ahanini n'abo mu bwoko bw'abahunde guverinoma y'intara yavuze ko abakozi b'abashinwa batandatu n'abanyekongo babiri bari bari kuri kino kirombe bishwe bagobweho igitero n'uyu mutwe wa Kodeko ubusanzwe usanzwe na wo ubarurwa mu mitwe y'iterabwoba ikorera hano ku butaka bwa leta y'icyinjaca umuvugizi w'igisirikare muri ako karere yemeje uwo yemeje uwo mubare anavuga ko umunyekongo umwe umunyekongo umwe naba tara tubaguye muri icyo gitero bahaburiye ubuzima nyima ireta y'ubushinwa ibinyujijemo ibinyujije mu mvugizi wabo ministri w'ubanye n'amahanga uyu akabari muno ningi yavuze ko icyo gitero yavuze ko icyo gitero cyo cy'ubwiyahuzi giterwa gite gite giterwa inkunga na leta zitandukanye by'umwe haruko yavuze ko ubushinwa burimo burimo kuvugana na leta ya kinshasa ngo bashakishe abakiri abakigizemo uruhare kandi ngo leta ya kinshasa leta ya kinshasa yamaze kugaragaza ko abagabye icyo gitero vuba na bwangu bahanwa hagasakishwa agahanishwa amategeko nk'uko bisanzwe ubushinwa n'ibigo by'ubucuruzi byabo bikorera muri rdc bikora muri RDC byarushaho byarushaho gucungirwa umutekano kuri ubu kandi ubushinwa ni kimwe mu bihugu bifite ibirombe byinshi hano ku butaka bwa Republika Demokarasi ya Kongo si hano ho nyine kuko uko bwije nuko bukeye ubushinwa bukomeje kugenda burushaho kubaka ibirombe byinshi iri ku butaka bwa leta y'ikinchasa kuri ubu ngubu kandi si ubushinwa gusa bukomeje kuvugwa kuko harama hari ibirombe byinshi iri ibihugu bitandukanye

Kuri iyi nambara ninye emu ya leta y'Kinshasa n'inyeshyamba z'umutwa M23 siyo yonyine ivugwa kuko ku butaka bwa leta y'Kinshasa urugamba rukomeje kurushaho guca ibintu urugamba rukomeje kurushaho kugwamo abatari bakeya hari nabadatinya kuvuga ko kuri ubu ngubu Perezida Kisekedi akomeje kugaragaza intege nkeya mu gukemura e iki kibazo cy'iyi nambara bagashingira kuba umutwa M23 uko bwije nuko bukeye ukomeje kurushaho gufata ibice bigiye bitandukanye guhera umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe nibwo urugamba rusa nkaho rwatangiye guca ibintu imyaka ibiri n'igice irihiritse rimwe na makumyabiri na gatatu ifashe umujyi wa bunagana usanzwe ufatwa nk'umujyi w'ubucuruzi uherereye ku mupaka uhuza ubugande ndetse na repubulika ya demokarasi ya kongo bivugwa ko ifatwa ry'uyu mujyi ryashegeshe ubukungu bwa leta y'icyinjira nk'uko byatangajwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'iki gihugu christopher utundura ubwo yarakiy kuri ubu yobozi kuva icyo gihe kugeza ubungubu leta y'icy'inshasa yatangaje ko uyu mugi wabonagana wafashwe n'ingabo z'u rwanda rdf niz'ubugande updf kuko Ndetse neza UPDF kuko Leta y'i Kinshasa yagaragaje ukuno ifite amashusho n'amavideo agaragaza ukuno ingabo Zubugande UPDF zinjiye kuri uyu mupaka zije gufasha abarwanyi umutwa M makumyabiri na gatatu ibyo ubugande Bugande bwahakanye bwivuye inyuma bukagaragaza ko nankunga n’imwe biha umutwa M makumyabiri na gatatu ahubwo kongo kariyo icumbikiye inyeshyamba z'umutwa fdL zigizwe ahanini. n'abasize bakoze jenoside mu gihugu cy'u rwanda kuri ubu ngubu hari ifoto ikomeje gucicikana ikomeje gusirikira ku mbuga nkoranyambaga ni ifoto yagaragaye ku rubuga rwa s urubuga nkoranyambaga rugaragaza ko m3 ishyigikiwe cyangwa se izi nyesyamba za m3 zishyigikiwe bitewe n'ifoto yagaragaye iteye amatsiko igaragaza abarwanyi b'umutwa 3 uwitwa koroneli nanga uwitwa jenerali surutani makenga barimo guseka bahuje ibiganiro bahuje ibiganza bigaragaza ko bizeye ikintu gikomeye cyane iyi foto kandi ije mu gihe bamwe mu banyekongo barwanya ibikorwa bya m3 bavuga ko jenerali surutani makenga yaba yarirukanywe umwanya w'ubuyobozi bwa gisirikare bw'izi nyeshyamba z'umutwa m 23 na gatatu na nanga ngo yasubiye mu buvuzi fci nyamara aya makuru ubuyobozi bw'uyu mutwa emakumyabiri na gatatu ngo bwahise uyahakana bibunyujije mu muvugizi wayo laurence Kanyoka kwihuza kw'imitwe y'imiryango ihuriyemo ya fci bisobanuye ijambo rininiri ku butegetsi bwa perezida felix antoine kisekedi dore ko abasesenguzi mu bya politiki bavuga ko ihuriro rya fci rimaze kwinjiramo amashyaka n'imiryango ndetse n'imitwe yitwa yitwaje intwaro nyinshi mu buryo gufata umujyi wa Kinshasa bishobora kwihuta kurusha ikindi gihe cyabayeho ku bwa riyetona dizaya kabira wari ufite umutwe wa fdrf bivuga ko wari umutwe usanzwe nawe ushaka guhangana n'ubutegetsi bwa perezida felix antoine giseke ubu ubu mu makumyabiri na gatatu itari ihuza na koroneri ntang ngo bashinge ihuriro ry'umutwe wa fci hagaragaraga ko hari m makumyabiri na gatatu ifite gahunda yo kuzafata Kivu y'amajyaruguru ndetse na Kivu y'amajyaruguru hepfo igakora ikizwi nka barakanayizesheni gusa ubu ubungubu e makumyabiri na gatatu yahinduye imirwanire ahubwo irarwana ishaka gufata kivu ya ruguru igakomeza igafata na Kinshasa igakuraho ubutegetsi bwa perezida ferex antoine Gisekedi ruswa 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 iravuza ubuhuha mu gisirikare cya congo ef bake bake bakomeje gushinjwa kugura abacacuro n'intwaro zo kurindura M makumyabiri na gatatu hakoreshejwe ruswa impuguke za loni zivuga ko ruswa yamunze frdc ubunararibonye buke mu kwisanga abacanshuro b'amahanga bakomeje kwinjira ku butaka bwa congo guhangana na m b3 impuguke z'akanama gashinzwe umutekano ku isi hashakishijwe umuryango w'abibumbye icyegeeranyo kirimo amapaje menshi yerekana umutwe wa m budateze gutsindwa n'ingabo za leta ya congo impuguke zavuze ko aho zageze hose zasanze igisirikare cya leta ya congo cyararanzwe na ruswa yuzuyemo ivangura ry'amoko gutoresha mu kazi abazaza berengeje igihe cyo kujya mu kazi ndetse n'ingabo zitaba zifite morale yo kurwana iimpuguke kandi zivuga ko igisirikare cya ekongo frdc kidashaka kurwana aho kiringiye ingabo z'amahanga ndetse n'imitwe y'abacancuro umwe mu mpuguke avuga ko komanda wa batayiya magana abiri makumyabiri na kabiri yohereje kurwana ahitwa isake ahita yaka uruhushya bwo kujya kwa muganga nyuma yohereza umwungirije aba abasesenguzi bavuga ko baje gukurikirana amakuru baza kumenya ko atari atari mu bitaro byo mu mujyi wa goma twashatse kumenya icyo uruhande rwa efaridese rubivugaho icyo gihe duhamagara kuri telefone ngendanwa umuvugizi wa efaridese mu rwego rw'iki gihugu Brigadier riyona i gasonga ntiyabasha kutwitaba kugeza ubwo iyi nkuru yageragezwaga kwandikwa cyangwa se iyi nkuru dikesha ibinyamakuru birimo rwanda turubine bagezagagezaga kuyandika kuko byakomeje kuvugwa ko leta y'icinshasa ariyo yatanze ibwiza ry'uko iyi nkuru itazabasha kuba yagera hanze ngigaragaze ruswa netse no gutonesha kw abasirikare ba leta y'icinshasa mu mirwanire yabo nk'uko bisanzwe bivugwa kuri bo kandi igikomeje kwandikwa mu binyamakuru bitandukanye nuko uko leta y'ikintu yaba ifite aho ihuriye no kuba ikomeje gukorana n'imitwe itwaje intwaro bikaba ari nayo mbarutso ikomeje gutuma batsindwa uruhenu uko bwije n'uko bukeye bagatsindwa n'izi ishyamba z'umutwa em makumyabiri na gatatu zidasiba kugaraguza agati igisirikare cya leta y'ikintu uko bwije n'uko bukeye kuko em makumyabiri na gatatu bivugwa ko nayo itazigera yerekeza mu kigo cya gisirikare cya rumangabo nk'uko byategekwaga n'amasezerano ya iru wanda ndetse na nairobi by'umwihariko yasabaga yb kurambika hasi imbunda akagirana ibiganiro na leta y'icinshasa hagashakishwa umuti w'ukuntu iki kibazo cyakemuka ariko kuri ubungubu byarananiranye izi ntare za sarambwe nazo zigaragaza ko zizarwana paka ifirimbi ivuze nabo badateze kujya hasi ngo bagirane ibiganiro na perezida kisekedi ukomeje kurangwa n'ubuyobozi bwaruswa gutonesha no gushakisha ingufu mu mahanga yakabaye aca akabogi bakagirana ibiganiro Nshuti bakunzi bacu mukomeje kudutega amatwi aho muherereye mu bice bitandukanye nk'uko twabibasezeranyije uru rubuga ni rwo ugomba gukuraho amakuru mashya amakuru y'ibanda ku bikomeje kuba muri aka karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko tugutegurira amakuru aba yaciye mu itsinda rigari ry'abamenyesha amakuru bacu tukayakugezaho ngewe uyakugezaho ni epa by'umwihariko reka nkubwire ukuntu wadukurikirana ku mbuga zigiye zitandukanye ca kuri facebook wandikemo epa ca kuri rubuga rwa twitter wandikemo epa by'umwihariko nimba ari ubwa mbere uba udukurikiye reba munsi ya videwo ukanda subscribe nkubundi aya makuru yacu tujya tuyakugezaho uko bwije n'uko bukeye nkuko twabasezanyije uru ni rwo rubuga ugomba gukuraho amakuru agezweho amakuru y'ibanda mu bibera muri aka karere kibi yaga vigali